Imana ije yagumye bakubire karindwe. So muka amash ayo se nayanyo. Abeno Aban Robien Ah, autanip Quem ia chegar na cor? Ah, mala chamuzo suni peco pas. San san. Magade. Amina. Bana tuno vino kuri moto muka abari asubuye ko bien mwambira umushirantu bane tugena eh muka kala ni ure wa matera bana yambya ni seme wa matera njuta ni kumbuka muzuri eh ure ure so tumerudia eh wow ya chishanti amina anapiga mikono eh Baby, we kuya hapa we kwanza utanipa kwa kizumba, si ndio? Ngone kihoku. Dariba. Mugade. Ah bare babantu bacyongeye kudutuma. Eh. Turi kuri televizyo King Zoe TV abantu benshi badutumye. Ngira ngo abadukurikiraga gatanu kagenzi ka kantu bahibuka twacyaye umunsi umwe tugana n'umukecuru tugara binshi bitanukanye umunsi ngiye kwagaruka. Ahantu bahibuka kandi n'umukade Ewa nawe nane ho tukiri kabisa. Muka? Yo na bya birenge byangabije. Oh nukyangana. Muka banzu basuze. Banzuze babantu benshi bandi badufashije. Ngwino hano bari kutureba. Bo aho bari nabwo yatubageraho. Ariko bari bari kutureba muri ndani bakutureba. Manzu basuze ubabwe ati ni wa mukada no mwebe kijyagi. Dabashutse. Yitondagize. Eh izina rya nabwirize. Babwire ninjeru naka ni kubasuhuza ninje kanaka bunani kwangu gende kubashuhuca nina dukubashuhuca bakingiye amaboko oh bawumbisha izo ni nta ni ntamutso kuva kwa nyirabunani mukecuru wacu mwakunze cyane muga mwakoze cyane muri kungwanaho nina mani ri kungwanaho nina muga twagarutse ni kwiza bari boss uko bien Muga. Mani rankundaga. So Mani rankundaga. Bari kukuma na kwa nagufasha kwa urashaje ndaje nagufasha na kibazo sibyo? Eh. So twagarutse kugusu eh. Twagarutse gusangira ngo wabasukije bakumvishe ubuse twavuye ahangaha tuganira nawe tubwira byinshi. Ngira ngo numa twatse umuntu meya ati se kuva nyuma yo kuva ahangaha byagenze bite umere ute ubuzima bwagiye bute. Ati bigarutse bune. Garutse buno kwa mabuye amanjanye bagiye kugasandaza dukurara mu mazu gabandi ngomba kubatuma gerageza unsobanurire kubera iki ariko kamanze naza kukinuza kuca abantu baguta amabuye ko nyine nicyo kikomeye umubuye ngurara ngamabuye ku mabati nuko kubera iki barabyije kandi n'abandi wabarahihira abantu ni namba yagwaye kera amaze kugwara kera arapfa amaze gupfa amaze gupfa arapfa none bagiye kubashukaho ngo ninjye namuroje none bahaguruce umukobwa wanje yatambuce iki nanjye meje nabi munsengere Meje nabi andukumeka andukugirute nagiye nukunduza ano kunduza hejuru yabo bagiye kumuvundura bagiye kucunisha nabe kuba mu gukorwa anacunisha kabure zingana ndi impfubyi namene mama aheshe gupfa jo bonde mpishije buno muzi kunsura abantu babiri hewe
Muka nabo uwashe yeme ntabantu na mama na mama yaguruje niwe bagiye kugira bari kuza kucunisha ntandashago banijeje hababonaga ndukuza mukagoma hababonaga ndukuza kuraguza ingandaza mu bacuni niwe bagiye mu bacuni niwe babahagurukije nabwo numvishe neza abantu bari kukubeshyera ibyo gushaha ibikigezo dusobanuye ntare bahano kwa batabajisi baganje barantwika none ngo wakoze iki se babarantwika none ngo wakoze iki mbo ndukubakubitisha babandi bagiye kubatabaza babandi bagiye kubatabaza yenda iyo bahuriyeyo bari kumutabaza ari kuza kubakubita bakambesha amaninjewe muka nabo nje ndukukumva neza abo bantu ni ibiki byabaye ngiraza nyine umbwire nabazaga kugira kuraguza iki abapfumu bajaga kuraguza abana babagome hari umuntu wagize ikibazo se aha ndukuyiraramo sinzi beruka kuyiraramo kubera iki tutari kuyiraramo aha ndukuyiraramo ni ukubura okuza nabuze okunibuna nabona ndenda kwihiga baza kuntara n'ikibuye hano mu mpoko ibintu bitoroshe nge nabona nasobanura ikintu bituma baguhiga ni iki wakoze ntacyo wabaza n'imana ntacyo ye nabahane bose ntacyo nibari kuguhigira ubusa nibari kumpigira ubusa baza n'abantu bose n'abana bana babwirirwaga hano iwanje yeme bakajya ibiryo bakasuka amazi bakama nabo bose ubabaze uzi ikintu cyo kuramuka kankubwiye ikintu cyo gukora imana byose izabikora abantu bose bari kuguhiga imana izi impamvu kandi ushobora gusanga nyuma aho ngaho imana izi impamvu biri kuba ushobora gusanga ari ikintu ciza nicaho kugukorera inyure wazi mani manza tugerageza kunyuza mu bibi dore madirisha yaragaciye dore urugi yaragaciye nanga kugira kubaza kubaraga nje ndumuntu w'imana ndumuntu w'imana uswe kuta ngukwe utabareze barege naje mfite amakuta ko kubaza narakupolisha ndukubura byo kuja kugira bino birenge byaje byabaye ucha ndabona byo kuja nakupolisha ega kupolisha no gupfa kuja yandara amafaranga iragize imana imana niyo nyambere byo byose yagira imana gushatu ni imana gusha ahubwo byoroshye none kanze ibyo tubyore n'ubundi kuko ibyo tubibarekere kuko n'ubundi ntacyo byatumarire byose imana yabizi kandi izabirangiza mu izina rya yesu vuga utamene ubundi nabaye nabo bazakibona vuga utamene nabo bizabeho bazabayeho ubwo ya bizashira imana ibizi impamvu byose bibaye yemera ko bitubaho abantu niba bari kukubeshera niba bakuvuga nabi niba bagukubita amabuye ntabwo ariwo wahisemo kuba guca nabo bizajya bibose nje nagize mbo yeka imana inakabana ngaho murinduza mpfishijemo abantu babiri mpfishijemo umukuru wanjye mpfishijemo uwundi mushore iki ngaho ibirenge by'abayuca niba imana yanjye nje nifushije ubutinda amado kuba nk'abandi ukwihangana muka none ubu none ukuvuga ngo ubu nibwo uri kurwara byawe byarakize byose byarakije akorewe nabyo birenge buno byo niho byawe byagarutse kandi ako byawe byarakize byose byarashizeho none byakize kuva ryari amaze iminsi barashigakije hano ninja ntusha dukubyirukisha bari kumpiga byari byakize byose ngira ngo kuba byakize kuba warumeze neza kuba byose byashizeho n'abakunzi bacu bemeye kubigira mu ruhari umukecuru muramuvoza umukecuru mu cyo kurya abanamaye byo kwambara ngira ngo nguko ari kubivuga imana yari yakoze ibyayo ibidufashirizamo umukecuru acarakira ibirenge birakira ngira ngo unubireba aha ngaha biratandukana n'ukuntu mbere wari umuzi ibirenge byo kuntu byari bimeze yego biri kugaruka yesu bitewe n'uko we nta buvuzi bwawe bucya cyangwa bugashirira aho ngaho cyangwa wenda bikemera bikagaruka ariko imana yadufashije ibintu bigenda neza so dore natwe twagishimira imana nose umugabo none buno bigwaye wagerageje gusubira kwa muganga bije bije mfite amakuta sinabwo aje harakina gitaka ahantu bavurira aho abamvuraga
abampuraga n'ibinini bampaga ya bure bure ngagira nabaramjiye ndabini ndashize nibatera ganta niki ingabo barabikuba no tunini bampaga ndajebukira oh nabyumva anyway kanzi byo tuye tubetse imana ikora ibyayo yari yabikije ubwa mbere biragaruka nanungusha ko nangiye kubikiza bikanagendera rimwe buntu twe twavuze ko ijyage yuko tuzasanga byakize tukanabyina ngira ngo yabikoze birakira cyabikijije yabuno nebuno narabanye ubundi muti ngo cyabuno byarakije kera ubwo byoce ukagira hano byatari bishya so no kuyangana bizakira imana ikora ibyayo nabyo bizakira mu izina rya Yesu gutamena Ujina ya Yesu. Amena. Mm. So muka none tuvuye ibi muri kunja ne anaje ntabizi imana irampasha. Bari kumpiga uko ngaho imana inkoreremo bandica ninjara kuvici none ngaho imana inkoreremo imana irankundaga. So watubonye gute tugona twaje gutemuka. Eh? Urabona twaje gute. None ni imana. Ni imana. Nsiyo ni kubwa nyine izera imana byose birashoboka. Ivuga izera imana nabyo izaba. Nanye ninje imana gusa tu. Ni imana gusa. Ni imana gusa. So ndugukomera imana gusa. Ni imana gusa. Oh ya. None muka nyuma yo kuva hangaha twavuye hangaha tukuzana ibyo kurya turi kukuvuza turi uzane abandi imyenda gusa nabone akenda abana bakikambaye bameze neza kabisa. Ubwo bari ku mashuri. Uno bari ku mashuri nuri. Turabashimiye. Muka tubagire guca barakoze abana bambaye imyenda bari ku ishuri byose ni ku bwanyu kandi manager yagumya muja murabona impinduka mu byo mukora ari imigisha yose imana igende ibahereza mu bintu mama udukorera n'umukecuru wacyo aka bumvise none icyo ni kuca imyenda no kubuzima bwabo none kubije vuga ngo wenda twasigira ibyo kurya twasigira nibyo kwabone ku byo kurya byagiye bite byari bigihari byo kujya munsengere ngaho ndatumaze ngaho utusimbo ntumariye buntu ajya manja n'udusimbo manja n'utushu udushu n'agakeri mbimariye buntu ariko umuceri na mbere ukakugura abana bagumariye buntu bagumariye buntu numva ari ikintu cyiza muga ariko umwana afite umubiri mukadati umwana afite umubiri abana barakeye ku bwanya agakeri arakigacunga cyagiye kirekire yesi ndawe kwiyumvisha yuko waba ugihari ariko mukecuru mukana nagushimiye cyane ndagushimiye cyane amina nanjye ndagushimiye gusa nyine dose tubigesha bari abantu mpaye byo kujya koko mana mpaye byo kujya kukingiye amaboko mana kukingiye amaboko kibaro ni cyayi dose ni shukurani z'aba bantu bari kudukurikira hano badufashije urabona bari hari abari kutureba bari kureba bari hari abari kutureba so tugomba kuba turi kubareba tubahereze amashimwe imana ije yagumye bakubire karindwi so muka amashi ayo se ni ayanyu amashi ni aganyu imana ije yabakoreremo amina ibyishimo ni byinshi so muka kuba turi ahangaha rero hari abantu badutumye hari abatumye ati mwene murebe mu kadeni igihe kirekire muvuyeyo minyati se yarakize minyati se yamerewe atemeze minyati ati se ibiryo namutwariye vipi so uyu munsi yadutumye ni umuntu utikoraho umuntu uhumura cyane umuntu utwika umuntu imana akoreyemo umuntu uba ahantu ngiye kuvuga umuntu ndayibuvuga izina ha imana abizi kandi wakoze neza cyane kandi imana urajayibona mu byukora wowe n'umuryango wawe wowe n'abagenzi bawe bakuru abato abasaza abashiki bawe urajayibona kandi imana ikora ibyayo ngira ngo ikogwa koze cyawe cyane mukadarishimye cyane ku bwawe mukade yonge kugira ibyiringiro ku bwawe zote ni shukurani kwako so wowe nabizi uri USA uri America aho ruriyizi aho wicaye uri kutureba ukuri mu kade ukuri aho wicaye mu kare America rubizi ari America niyari mushimi imana ya zumbije so ibintu ukora aba wowe umuryango wababyeyi bawe bose mani gumye ibaduhere umugisha
ni kwa kitoroshe mamu dukoreye umuryango wacu mukecuru wacu twongeye kureba ku bana babaye neza kuva ngo barake cyane uko ubibona umwana arishimye ku ishuri asubira ku ishuri ku bwanyu ni shukurane mukagira ikintu umubwira ngira ngo je nje yavuze ngo simbivuga ariko ni umukobwa umeze neza cyane umukobwa ikintu umubwira nako njye mbiye zinaye izina ryanjye nabo ndi kuryibuka ntibayitwa nde ariko ariko muka nanjye izina ryanjye nabo ndi kuryibuka neza katuvate ngo ni umukobwa ba muri Amerika tumushimire ndamushimiye ngo wagiye mu mahugwa ndamushimiye abeho neza imana imushimire iho kuyito agenda bayanshyiriho azanyo nje rutunde amina umbishe imana iguha umugisha Igihe kubira inshuro nyinshi nyinshi abayakiriro ngo uzamereze utundi azampe utundi amina yakumbishe muga ahari ari kutureba ngira ngo izo shukurani zose ari kuzireba ngira ngo aho wicaye wow anagupigiye amagoti muka icara bamureke barantwika icara muka nukatinya abantu abavuga ngo nukatinya abantu bajitwike bari abantu nacu bagutwara bavuga ngo nganza gucira ko imanika gucira kanzu sibyo tubanga bwacya bukira muka wabonye iki twakuzana iki wabonye mu byo twakuzana iki wabonye byo twakuzana iki nabibonye mu ngo aracyamenya guteka inde wamugutekera Buno nabo ishoyoteka? Nah. Abari. Uyu. Uno bari kumashomo. Nuyu. We. Ko yapo ni ambi uko kumasomo. Ha. Twatongeye kingereza. How are you? I'm fine. You're fine. How old are you? Ufite imyaka ingahe? How are you? I'm fine. Do you know me? Wiga mwaka ngai? Magatatu. Magatatu. P3. Yet you don't know English. Just know how to breathe only. How old are you? What's your name? Wanakuri. How old are you? What's your name? My name is Eria Bahat. Your name is Eria Bahat. Baba. What's your name? Una isahau. What is your name? Eria Bahat. Eria Bahat. How are you? Fine. Which class are you? Middle class. You are in middle class. In which school? In which school? Una smaku masomo ya wapi? Prekutere. Una smaku masomo ya wapi? Pare. Pare kutere. Ah, nuku masomo ya wapi? Pare kutere. Ile yawe karibu na kwenu yakore yuno nani mwana kusomesha teacher aki muka girawo itugaruka reka tuganire nasomye aka pare kutere nani mwana kuripia aka masomo pare kutere go pare kutere jo no ire ni masomo sindio pare ni kutere nyeko ku masomo ile masomo jinayo inaitwa jinayo Mina is just the same. But, nani mwana kupia masomo? Teacher Jackson. Teacher Jackson? Oh. Mambie munga kubariki. Nawe mani gumugisha umwishura masomo ngo ni teacher ne? Jackson. Jackson. Pika, uko ona pare. Ona pare. Pika hapa hivi. Niko mbaba. Pika hapa hivi, niko mbaba. Figa pa ibe. Unaogo. Ah, niko baba. Sema niko baba. Niko baba. Mina somaka. Nasoma. Ya. Yango Jackson
uyu ni Uganda ejo hazaza azi nuza tubera indera utakwa nani Eriya Shaki suta maiza masomo utakwa nani Aujo wewe unasomaga na wewe Nao unasomaga Nao unasomaga Eh you what How are you Ajua Kiingereza ni hatari kwa ngamugusa How are you Aha, muga. Ndabona umuntu yakoze neza kutujana abana ku ishuri. Eh. Yakoze endayikara pa. Egerino. Ah, muka egerino tubaseze toyo twagira. Egerino, genanga. Na. Ah, nyine. Nyirango ni ibitangaza bakoze cyane niko navuga. Ubaduhaye bavuduhaye kiniki wabonye kiniki araye. Ikindi arabyabonye zo twazana narebye neza kinabonye byishimo nabirebye neza kandi turaje nawe ugikwa nawe uzutubwire utushu nuturayi inyamunyu Nifu ya muto ya batoto. Ine nifu yibuye. Yibuye. Ah, niyo ngiye kumusigura. Ah, katwigatubase hano mbese tubabyaho tureba twabye ngo mwakoze cyane. Ebira baturebe. Uzikwaye ko tureba. Basezere dutahe rero. Urakoze Imana iwe wakuye bino uzashubije ibindi. Imana ikongereje. Ikongereje. Isho bisa ibindi ndagupfukamiye ndamupfukamiye numukoga kubanza nibagiye jinayi aje duwahi nanje nayibagiwe nayo ngiye kurwa ko naryibagiwe gusabye ariko twumva kandi umenye ko izishwe neza ari wabitaka muka nanje sinibuka neza ariko azatubwira ikindi gasuza yatubwiye ahantu atuye ah ngira ngo wowe urahuri sowe gusa hari benje badufasha Tuvuye ahantu henshi n'ejo turaje ahantu henshi ku bwanyu ku butuma bwanyu muduhereza kandi twishimira turabukunda cyane ngira ngo kazi kanyu mubere nako kazi kanyu iwo makuye bintu nubundi imana ibishubijeho yabone mbaye nkiriho munja ni utundi amina n'abakiriho imana izabikura tuzatuzana ngira ngo twabashimira cyane mukabirakira utagira ikibazo twabashimira cyane mwakoze cyane imani bahereza umugisha mwe muraho ngaho ngira ngo utibagirwa iruhande rabizi mu screen yawe arantu ate subscribe ndacyari niba ari kimara ry'urutuku just wakubitaho ubundi tukareka ibiryo mukara iruhande ari inzogera nyukashira bizadufasha cyane nawe bigufashe kubizafasha kubona ibiganiro ngibi ngibi anytime tugishizeho mwanya wose tubishaho zari tukibona comment zawe turazikunda ibitekerezo byanyu ni inyamibwa turabyemera cyane Umudwama watubwira ngo mimeze bite dukore guca turabikunda cyane mukafite numero ya telefone Ndayo nikuye nkanje Nuye arahangaho ushaka kumufasha turahari Jasi kuduhamagara Ngo nimego mugomba kukanguri Ndera makutaga babana yakabaga Ushaka kumufasha yana na Jasi turahari waduhamagara nimirangira hari abagenzi banyu cyaneze ukandukarindwi 3 7 5 4 1 4 ubone umukecuru kamufasha cyane so ndango twataha tugasubira mu kandi kazi uko akazi kacyari kenshi kandi ukomeje gukora yari akizimana James ni Mr Dreams ni humble guy televizioni Kingswe TV turabakunda cyane bye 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 kukomeye amazi